arataha. Nyuma y'iminsi rero Noella yaratashye, amaze gutaha nibwo Frank yaje guhamagara Noella aramubwira ati none se ko umuhungu wanjye atari buze uyu munsi, ese byakunda niba Claudia yasoje akazi kose ukamunyoreza akankorera amasuku, kuko koko umwandumire nabi umva sinjye nibagirwa nasanze icyumba cyawe yagikoze neza, basi munyerereze ansingira imyenda muri garderobe ansasire ankoropere byibura nzabigenderaho iminsi. Noella rero yumvise nta kibazo rwose gihari, niko kugenda abwira Claudia ati Claudia nashakaga kuza kujya kwa Frank hanyuma ukamukorera amasuku by'umunsi umwe hanyuma ukagaruka, hano se hari akazi kenshi ufite. Claudia yibutse bya bintu yakoze Noella adahari, yaje abizi neza ko Noella adahari, uburyo yari amusabye ngo basohokane ajye kumugurira fanta, ibintu byose nyine geste zose zabereye aho ngaho. Nibwo yahise abwira Noella ati uya mabuja mfite akazi kenshi rwose ntabwo biri bukunde kongyayo, ikindi kandi umukozi wawe nuko azagira unyohereza gukorera ahandi. Undi ati no humura Frank araguha andi mafaranga, si amafaranga se waje gushaka, n'ubundi ntabwo uri bumukorere ku buntu, afite undi ajya yahereza kuko Frank byinshi arabyikorera, we ntagakunda ibintu byo gushaka abakozi, ariko afite ukuntu aba yananiwe akazana umukozi nka rimwe mu cyumweru. Rero aramuhamagaye aramubura arambwira ngo amafaranga yari kumuha ku munsi, n'ubundi kandi amuha amafaranga menshi witonde, genda uyakorere hanyuma wigarukire. Ariko rwose Claudia ntabwo yabishakaga, ariko nanone ntabwo yashakaga guteranya Frank n'umukunzi we Noella. Nibwo yahise nyine agenda ajya kwa Frank iyo mirimo, ahageze atangazwa no kubona nta n'imirimo myinshi iri kwa Frank, ahubwo Frank yari amwiteguye, yari yateguye icyo kunywa ngo basangire. Arambwira ati wowe humura ndashaka ko twisangirira nta byinshi, ikindi kandi ndashaka ko tuganira. Muraho neza nshuti za Day cyangwa Do Everything Yourself, ndabasuhuje aho muri hose abakunzi b'inkuru zo kuri Day. Reka mbifuriza amahoro y'Imana aho uri hose ku isi, yaba ari muri Afurika by'umwihariko mu Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya ndetse na Uganda, Congo, ahantu hose uri ukaba wumva Ikinyarwanda. Ndagusuhuje, reka kandi nsuhuze abari mu Burayi, Asia, Amerika, aho uri hose reka nkwifurize mererwa neza, reka nkuhereze ikaze kuri Day aho tubabarira inkuru zikabamara irungu ariko kandi tugakuramo n'amasomo. Nk'uko bisanzwe rero mugiye kuzigezweho nanjye Celeste Habonimana, ni karibu ngaho tera agatebe rwose nkumara irungu. Iyi nkuru itangiye Noella ari kuri telefone ari guhamagara inshuti yitwa Clemence ati alo Clema, none se umva shaka utari kumbwira, none se na n'ubu ntabwo urambonera umukobwa we ngo aze n'ukuri amfashe. Clemence ati ariko reka nkubaze Noella, niba nibuka neza warambwiye ngo ntazongera gukoresha abatipe ngo ushaka abakobwa, kubera iki harya? Noella ati utambwira ko utigeze ubyumva ibintu byose nari ndi kukubwira ejo. Clemence ati ariko urabizi neza Noella, urabizi ko ntabwo nari meze neza, nari nabaye rero rwose kubisubiramo ndibaza ko nta kintu byagutwara. Mbwira nyine kubera iki udashaka gukoresha abasore, kandi rwose Kadogo wawe yari umwana mwiza, ikindi kandi bakoraga bataha nkabona bifite ukuntu bisa neza, uba wisanzuye, none ubwo ugiye kuzanamo abakobwa mani ukuntu bizagustresa? Njyewe inama nakugira nushake wikomereza abatipe hanyuma ukomeze ureke bakore bataha. Noella ati umva nyine nkubwire, nubwo nabikubwiye nkaba numva nta kintu na kimwe wigeze gufata mu mutwe cyangwa wagira ngo nta kintu na kimwe nakubwiye, ariko narakubwiye ngo nanjye nyine maze igihe ndi kubyibaza ukuntu nkoresha abatipe. Abatipe nyine urumva ntabwo yaza ngo tubane, nubwo mba mu nzu nini ariko ntabwo yaza ngo tubane. Hanyuma rero ikibazo gikomeye nuko nasanze umukoresha umuntu akora ataha, shabani nabonye nta n'ikintu binamaze maze ubwo se ngahibaze, urabizi ukuntu buri gihe ntaha nabaye naniwe ibintu byose rero nkabyifashe, rero nabonye ko nkeneye umukozi nijoro kuruta rwose kuba. Rero ubwo araza agakoropa, agakora amasuku, agateka, agasiga ibiryo, ariko se ngo nzabirye? Reka da, nzampirima mu buriri, noneho hari n'igihe rimwe na rimwe ndara hanze neza nabuze n'umuntu mfungurira imfunguzo nazitaye, ati rwose nyine wa nijoro kubera ko bitabaye ibyo
simbizi nazakurizamo n'uburwayi sindya singirane nitwa ngo mfite umukozi ngo abayitahiye niyo mpamvu nshaka umukobwa nyine we akaba mu cyumba kimwe nkaba mu kindi hanyuma nyine akajya mfasha byose najya ntakankingurira akamenya buri kimwe cyanjye cyose ati nibwo buryo bwonyine numva nakora Clemence ati okay ubwo nyine ufashe icyo cyemezo wanze kureka kunywa amayoga gutabwije gutawasinze ibintu byose ibyo byose wanze kubireka uri kumva nyine ushaka gushakira igisubizo mu mukozi w'umukobwa sha ntacyo ndaza kubaza wa mudamu ujye ubandangira we ndaraza kuturangira umukobwa ubwo ndaza kukubwira nibwo nora yahise amubwira toke nta kibazo atahubwo reka nanjye byuke njye mu kazi Noela ari mu kazi rero nibwo yongeye kwakira telefone bari ari umudamu uri kumubaza ati harya bambwiye ngo ushaka umukozi umeze ute byose Noela aramubwira amubwira ko icyangombwa ruka bafite ibyangombwa agira afite irangamuntu yujuje imyaka y'ubukure byose aramubwira ibyo yifuza ndarumbwira ati none se yabaye yarize cyangwa atarize ibyo byo ntago byitayeho undatupfa abaye atarize nge nabikunda cyane cyangwa se wenda azi gusoma no kwandika yego birumvikana ariko nyine atari wa mukobwa nyine uri hayi oya nshaka kana gato ko mu cyaro kazaza nyine kakamfasha ibintu byose kandi katirata bese ubona gacishije make atari zisilayi mbona z'i Kigali kandi abaye ari ubwa mbere agiye gutangira akazi byanezeza kurushaho uwo mudamu ahita amubwira tumva neza neza umuntu nkuboneye asa nk'uko ngo kumwifuza nibwo yahise amuhereza nimero za telefone ye arangije aramuhamagara aramubaza ati none se wanyu ni he arahamubwira ko ari mu cyaro aramubwira ati rero ndagushaka waza ryari undi ati nuko nta tike mfite ariko n'ejo naza ubishatse ndaramubwira ati oke itegure ejo nzakohereza tike mazuzi bukiye bwaho rero nibwo Noela yoherereje wa mukobwa tike umukobwa araza hageze Noela aramureba aramwitegereza aramubwira ati ndabona ntacyo utwaye twakorana yesu amubwira ati noneho ubwo tangira akazi yamwereka byose agomba gukora aramubaza ati ubundi ko ntakubajije witwa nde aramubwira ati twa Claudia undi atashante hanyuma rero akazi kari aha ntabwo ari akazi kagoye ngiye mba hano njyenyine hano hari ibyumba bibiri uzajya ukoropa icyumba cyawe cyane icyanjye nzajya nguhamagara kugikoropa bibaye ngombwa hanyuma ubundi umenye akazi woze ibyombo ukorope ibyombo ntibiba ari byinshi then umese imyenda ubundi uteke nzajya ntaha unkingurire ati nibyo gusa Claudia yarishimye kubera ukuntu yaravuye iwabo mu cyaro yaracikirije amashuri yarize agera mu wa kane secondaire ariko abo wabo bakomeje kubura minerale baramubwira bati rero nta kindi kintu cyo gukora ubwo nawe genda mu mujyi ujye gushaka akazi aribwo nyine yashakishije akazi ababonye ako ko gukora kwa Noela batangiye kubana na Noela rero ari nabwo mu minsi ya mbere Noela yari umukobwa ubona umwana mwiza utuje ariko bigeze ku munsi wa gatatu Claude yaryamye bimaze kuba nka saa munani z'ijoro agiye kumva yumva Noela ari gukomanga hanze Claude yarabyutse aramubwira ati none se mabuja umeze neza undate kingura se nyine bivugaga rutava mu kanwa aramubwira ati kingura akimugeraho Noela yatangiye kuruka ubona ko inzoga zamubanye nyinshi cyane Claudia ntago yari afite isemina nkeya yaratangiye aramufasha amukuramo imyenda yose arayitunganya ubundi nyine amujyana kuryama mu gitondo bigeze yahise amutuma inyama aratogosa kuko byari muri weekend icyo gihe yari yasinze gutyo byari vendredi bucya ari samedi nibwo yamutumye inyama Claude agenda kugura inyama araza aramutogosereza aramuhereza amubwira ko agomba no kunywa amazi menshi Claude yari byamucanze akaribu umukobwa mwiza gutyo ubona ko kandi ari umukire ashobora kuba afite akazi keza yize amashuri menshi ariko areba ukuntu yatashye nta kintu na kimwe azi ibintu byose asa nk'uwabyibagiwe agahinda karamwica Claude yatangira kuvuga atari kusemana ko nk'ubu uyu muntu ni iki kintu yabaza Imana ni iki kintu yaburanye Imana gituma yifata gutya ku cyumweru bigeze nibwo Clemence yaje kureba Noela mushuti we aza sakuza nyine ari no kuri telefone nibwo Claudia yahise asohoka hanze aramubwira tumva mu
musaba ikintu kimwe undi ati worinde aramubwira atumva nge nitwa Claudia kandi rero ndi umukozi wahanga rero mabuja araryamye ari kuruhuka ndagusabye ngo vuga gahoro umureka aruhuke none Clemence yarasitse yaravuga ati ngwiki wasaza ariko harya ngo ni wowe ngo Claudia uri umukozi wa Noela mva imbere se nyine nitambukira ndamubwira ati oya ntabwo uri butambuke yinjiye muri salo arambwira ati ndagusabye icara hariya umutegereze undi yahise ahaguruka agana nyine ku cyumba cya Noela kuko bari baziranye ari inshuti bamaranye igihe kinini Claudia ahita yitambika arambwira ati oya ntabwo uri bujye ku cyumba cye ntabwo uri bumukomangire ugomba kumureka akaryama akaruhuka dore ejo ni akazi ibyo rero ntabwo ndi bubikwemerere Clemence yararakaye ahita afata telefone nyine kugira ngo ahamagare Noela akimuhamagara ahita abona Claudia afite telefone Claudia yari ayifite mu ntoki amuhamagaye ahita afata telefone nyine arayimwereka muri tablo aramubwira ngo do ndayifite urashaka iki No, Clemence yarumiwe aravuga ati ntago bishoboka ese aka kanyuje urabizi neza ko ari nge wakurangiye kano kazi Noela yaramaze iminsi yaranesheje umutwe ngo ashaka umukozi nge ubwanjye ni nge wahamagaye umuntu ujye uduha abakozi arakumereza ndamuguha none utangiye guterera akabuno hejuru aramubwira ati oya ntaho ibyo bihuriye ntago ari uguterera akabuno hejuru nta n'ubwo ari ukugusuzugura ariko njyewe ndi mu kazi nshinzwe mabuja arananiwe rwose pe mureke uyu munsi ni ku cyumweru aruhuke igihe cyose ari bubyukire muraza kuvugana wabaye wicaye hariya muri salo cyangwa umbwire ngo ukorere ikibazi sibyo mbwira ngo ngw'ibyo kurya se ngw'icyo kunywa ngaho mbwira ikintu cyose ndi bugukorere byo ndi bubyemere ariko mureke aryama asinzire Clemence yarumiwe arambwira atumva mva imbere nta n'ikintu cyawe nkeneye nta n'ikintu nshaka nibwo yagumye aho ngaho umujinya wamwishe atangira guhamagara nyine kuri telefone ameze nk'umuntu uri gusakuza Claudia akagaruka akamubwira ati si wavuze buhoro ntabwo wowe ubwawe washobora kuvuga buhoro siko wagira ngo uri gutangaza umuganda umuntu uri kubwira kuri telefone udashobora kuvuga ngo wenyine akumve ugavuga ku buryo natwe turi hanze tukumva nta ufite ikihe kibazo wakihanganye ukavuga gahoro uri muri iyi nzu Clemence yarumiwe cyokora hashize nk'amasaha abiri ajye kubona abona Noela arabyutse Noela ageze muri salo aravuga ati sheri waje ryari undi ati naje ryari umva maze nk'amasaha icumi hano undi ati wikabya se waraye hasi undi ati sha byihorere uyu mukobwa wawe ngo niba ari Claudia niba ari Kowati umva nta usura nta ucira nta ukorora ngo mabuja araryabi Noela arisekera aravuga ati ati tumva ariko ari sawa cyane neza ubundi wowe kuki washakaga kunkangura umva nari ninaniriwe urabizi vendredi byatubayeho ejo rero yiriwe ari kumvura amahangova ntekeye amaboyiro ndanywa antekera ibiryo ndarya ati rero rwose yari yambwiye ngo uyu munsi ndyame ngo ejo ni akazi No, Clemence yarumiwe aravuga ati utambwira se ko uyu mukozi agiye kukugira ikigoryi ubwo se utambeshye uri kugendera kurorereza uyu mukozi sha Noela ntago yaba ari wowe ntago bishoboka undi arambwira atumva ati nyine ngiye numvise nanjye ngomba kwigirira impuhwe wa mugani we niwe wambwiye ngo ngomba kwigirira impuhwe atari ko kandi se bite sumeze ute undi ati umva babarira ubu ngubu nari nabwiye babacama ngo mu kanya babe bahageze ubu nyine bagiye no kuhagira ari bwo ukibyuka undi ati none se mana we ko numva ntashaka kongera kunywa inzoga Clemence atumva babarira narangije kubibabwira izindi gahunda zose uri bufate uzazifata ubutaha wabimbwiye kuko ntabwo ugeze ubimbwira ko uyu munsi tutari bunywe ati ubu rwose mu kanya gato baraba bahageze kandi koko mu minota mike abasore batatu baraje bazanye n'inzoga nyinshi amarikeri baraza batangira kunywa byababaje cyane Claudia atangira kubwira Noela ati wambare koko ntiwongere kunywa inzoga kuko ejo wari umeze nabi kugira ngo umererwe neza byafashe akanya none naho wari utangiye kwimerera neza reba inshuti zawe zitangiye gutuma wongera kunywa amayoga ariko nyine nubwo Claudia yari ari kubwira Noela ibyo Noela ntabwo yari afite imbaraga ziyambura abashuti be nka Clemence ndetse n'aba basore bari baje cyane ko muri aba basore bari baje harimo na Sheri wa Noela
batangiye kunywa amayoga, banywa inzoga nyinshi cyane, nibwo Claudia we yaragiye yigira mu gikoni, dore ku cyo gikoni cyari kirimo na gastoke, afata za nyama yari yakozemo boilo ya Noella, arazifata atangira kuzikaranga, akora isosi, ateka agaceri ku ruhande, arangije akora n'agafiriti. Bigeze nko mu masaha 8 saa 9 nibwo yahise afata bya biryo byose yateguye abijyana mu nzu, dore ko atari yigeze yinjiramo, asanga basinze, asanga amacupa yose ari aho ngaho, nibwo yahise ababwira tumva mbabwire, bose baramurebye, ariko kuko bari basinze, nibwo Clemence yatangiye kuvuga ati uraje kandi wagakobwa we, dore kuri inshyanutsi, nonese kandi ushaka iki? Ukuntu wabyutse wambujije guhamagara Noella, hano nta muntu uri kuvuga, nta muntu uri gukorora, ariko noneho ubwo bwo kubera ko Noella yari yakangutse, bari bashyizemo imiziki bari kwemera inzoga. Nibwo yasabwe atumva gabanya volume gato yambanze mbabwire, bose bamuteze amatwi bareba ukuntu ashize amanga, ukuntu ari umukozi mushyashya wa Noella, ariko Noella we yari arimo yisekera yumiwe, nibwo yahise avuga mwumva ngo mbasabe rero noneho inzoga zo mwazinywe zihagije mukureho ayo mavide rero mbazaniye ibiryo, kuko ntabwo mugomba kunywa inzoga zingana gutyo hanyuma ntimurye. Clemence ati nido akubwiye ko dushaka ibyo kurya. Ba basore rero dore ko abasore bo bikundira ibiryo harimo na Sheri wa Noella ari we Frank atavuga ati mva ratagenda ubizane nimba bihari. Yesa agenda arategura ameza batangira kurya, baranabikunda cyane, bakunda ukuntu biryoshye, batangira no kubaza Noella ati none se wamwigishije guteka? Noella ati shwi ngeze nzi guteka. Ati uyu mukobwa azi guteka, ati nanjye narumiwe rwose pe, ntiwamenya ko aturuka mu cyaro, ibiryo byose amaze iminsi ateka ndabirya, kandi muzi kurya kwanjye biba bigoye, atari ko uyu mukobwa rwose azatuma njya kuko ateka ibiryo biryoshye. Barabiriye barishima cyane, noneho ba basore bo baratangaye baravuga bati ntabwo bishoboka ukuntu wo mu cyaro umwana ungana utya azi guteka ibiryo biryoshye gutyo, siko hari abantu bakuru benshi arusha guteka. Barariye barishima, ari nako bamushimiye cyane, baravuga ati Claudia wakoze kutugaburira, kubera ko nyine aho basore bo banatekerezaga ko bari mu rugo rw'umukobwa wa mugani, ni baramuka banyweye cyane ntibarye, biri burangire basinze cyane, kandi nyine ko bari batuye babikora hafi ya buri dimanche, bari babizi n'undi ko bari butahe basinze cyane. Ariko bamaze kurya baravuze bati ubu noneho turatangiye ubundi bushya, tugiye kongera tumwe izindi nzoga. Baranyweye, Claudia yigira hanze, bigeze aho ngaho nyine nibwo babandi bose bari muri salon, Claudia nawe yibereye hanze, nibwo Noella na Sheri we binjiye mu cyumba cya Noella baragenda nk'uko byari bisanzwe nyine bari batuye baryamana. Nibwo bageze mu cyumba noneho Frank se atangara aravuga ati noneho se iki cyumba ko gisa neza cyane gifite ukuntu gihumura. Nibwo Noella se avuga ati mfite umukobwa w'umwana mwiza ntiwabyumva, erega nabaga mfite abakozi b'abasore sinume binjira hano mu cyumba. Ati ubu nyine kose hasare ukuntu azi gusasare ukuntu icyumba gisa neza imyenda irazinze. Ati byose ndabikesha Claudia. Ati mfite umukozi w'umwana mwiza. Ati gusa Clemence ya mwanze ntago nzi niba utari buke mwirukana ahubwo. Ati ariko nanjye ntago nshobora gutuma Clemence atuma mwirukana kuko ibintu amfatiye runini. Ati uraze ejo bundi kwa gatanu naje nasinze, ubu ibintu byose yabihinduye, amashuka yahinduye, imyenda byose nabirutsemo. Ati ubu nyine wumve ngo uriya mukobwa mana yanjye ni nk'Imana yamunzaniye mu buzima, ntabwo nshobora kumwirukana, amafuti yose yankorera nyine afite ukuntu ategeka. Njye mba nasetse numiwe. Ati nyine abanyinyumvisha ukuntu ngomba kuruhuka, tuzi ibintu yakoreye, ariko buriya Clemence mu gitondo. Ati Clemence yikora zihakiri gitondo, amubwira ati reka reka mabuja arasinziriye. Ati nyine nibyo wumvaga mu kanya Clemence ari kuvuga ngo nta ukorora nta ucira ngo mabuja ngo arasinziriye, yanditse nyine ndaryama. Ati kandi koko nyine byangiriye umumaro kuko reba nawe vendredi igicuku natashye ejo yari hangover, numvaga nenda gupfatirira ubu, yanditse ndaryama. Ati mbyutse naruhutse. Ati none reba sha n'ukuntu atugaburiye Frank byose abita mu matwi, akunda ukuntu icyo cyumba noneho kimeze. Bakoze ibyo bakora nyine baza no gusohoka baragenda, nuko nyine ba basore barataha, bataha nyine Frank niwe wabacyuye ndetse
kwakira na Clémence. Clémence we yagiye mu gihe abandi bose bagiye bari gushima Claudia cyane. Clémence we yagiye kweri anasinze cyane, yagiye avuga ati wowe wicunge, ubutaha tuzabonana niwongera kuzana aho ubugoryi buri kunyima Noella. Uri kumva Noella ni inshuti yanjye, she's my best friend, ntagomba kunzana amategeko kandi ari twe twaguhaye akazi. Uri kubyumva Claudia? Ati yego mabusha, mumbabarire rwose niba hari ukuntu nitwaye neza, mumbabarire gusa narindi gushaka ibyiza kuri mabusha wanjye. Noneho Frank warisekera, bahise babanza batahana Clémence wari wasinze cyane, Noella we agiye kubaherekeza. Nibwo Claudia yavuze ati mabusha oya, wanyweye inzoga nyinshi, ngwino rwose uryame. Frank ati Noella wari ukwiye kumvira cyane Claudia, hanyuma ukaryama ukaruhuka, urabizi neza konesha arakazi. Nibwo Noella yahise agenda koko ajya araryama, kandi mu busanzwe bajyaga bahita bajyana n'undi bakajya gukora kandi gakungu bakaza kongera gutaha mu gicuku. Ariko neza neza Claudia yaramukaniye amubwira ko agomba kuryama, ari nabwo yamuteguriye imyenda ejo azajyana mu kazi, amutegurira n'ibyo kurya, amubwira ko ari buze kuza kumubyutsa akarya ibya nijoro akabona kongera gusinzira. Nuko byanagenze rero, Claudia yatetse ibya nijoro aza kubyutsa Noella. Noella ararya arangije aragira aryama, aho yagiye mu kazi. Ubundi yajyaga ajya mu kazi kuwa mbere naniwe kandi weekend irangiye, ariko yagiye mu kazi ameze neza cyane. Claudia yakomeje gukorera akazi kose Noella. Nibwo yagiye kumva akajya yumva kuri telefone Noella ari kuvugana na Clémence, bari kuvuga ukuntu restaurant zabananiye, bakavuga bati noneho basi ejo tuzajye kurira hahandi, bakahavuga naho umunsi ukurikiyeho akumva nyine ngo bahanze ngo bafite ukuntu nyine ibiryo byaho bitameze neza, bidafite isuku ihagije. Mu kindi cyumweru nibwo Claudia yatekereje aravuga ati ariko se ubundi nzajya nteka saa sita ibiryo byanjye njyenyine, mabusha wanjye ari kurwana no kurya muri resitora byanze. Nibwo yatetse ibiryo byiza arangije ajya ku kazi ka Noella, yari amaze kuhamenya arangije ajyayo. Mu gihe agezeyo ntabwo yahise abona Noella kubera ko n'ubundi yari amutunguye, ahubwo yahuye na Frank Sheri wa Noella. Frank abona aramuzi, aramubwira ati umva ntabwo nkuzi. Noella aramubwira ati nanjye ndabona nkuzi, wigeze kuza mu rugo? Undi aramubwira ati mu rugo iwawe iwanyu ni hehe? Aramubwira ati nyine ngiye dukoze wa Noella. Ngo oh ese kumbi koko ndakwibutse. Undi ati yego nitwa Claudia, ndi umukozi wa Noella, narinje kumureba, maze iminsi ndi kumva avugisha umushuti we Clémence avuga ukuntu resitora zabananiye, natekereje ndavuga nti ubundi gute nzajya nteka ibiryo byanjye nyine nkabirya, kandi nyine mabusha wanjye yananiwe ibiryo byo muri resitora. Ati nyine niko gutekereza ndavuga ngo reka mbimuzanire, basi se wanyereka ahantu akorera tukabimuhereza. Noneho Frank yarumiwe arishima, nibwo yahise amushorera ajya kumwereka ahantu Noella ari. Noella kimubona aravuga Claudia uje hano kugira gute? Nta soni, ninde wakubwiye ko ugomba kuza hano mu kazi kanjye? Kuba narahakweretse ntabwo bivuze ngo uzajye unsanga no mu kazi. Frank ati wabanje se ugategereza ukumva ikintu agushakira. Nibwo Claudia yahise amubwira ati mabusha, maze iminsi ndi kumva uvugisha mushuti wawe Clémence uvuga ko resitora zakunaniye, kandi ni ukuri kuva mu rugo uza hano ntabwo ari kure. Nanjye nta kindi kintu mba ndi gukora, nta mwana ndiza, ntaki, akazi kose mba nakarangije kuva mu gitondo mba niyicariye. Navuze ati why not, ntakuzanira ibyo kurya? Ati ni uko nabitekereje, ariko rwose ntundakari. Noneho Noella arumiwe aravuga ati mfanke nangu kose ukora ibintu ntakubwiye ngaho bizane, yarabimuhaye. Noneho ahita amubwira ati okay urakoze cyane, ngaho subira mu rugo. Claudia we yahise yisubirira mu rugo. Nuko amasaha yo kurya ageze, nibwo Clémence yahamagaye Noella ati mva tugende se kurya. Undi ati wahora ni iki? Claudia yanzaniye ibiryo hano mu kazi. Clémence atari ko mana yanjye narumiwe, akurura mukobwa si umusazi, ubwo se wari wabimubwiye? Undi ati hoya ntabwo ndabimubwiye, nyine nagiye kubona mbona aje kunshaka nyine ahantu nkorera arabinzaniye. Clémence ati mana yanjye uriya mukobwa sinigeze mukunda, uriya mukobwa naramwanze nishyanutsi, sinkunda ukuntu ateye pe. Ahita amubwira ati umva nanjye rwose numvaga byandakaje, umuntu wenyine watumye nakira bino biryo ni Frank, kandi ndi kumva rwose njye ngomba kumubwira ntazongere kubizana.
Clemence atoke ngiye rero reka nigire kurya ibyo birakureba nibwo hashize akanya Frank nawe yahisahamagara Noela aramubwira atumva amasaha yo kurya rero arageze none sinze dusangire ku biryo bakuzaniye noneho Noela yarumiwe aravuga atumva ngwino nubwo ari bike ariko niturenza icyo kunywa se hari ikibazo nibwo yaje barasangira Frank yakunze ibiryo bya Claudia cyane nibwo yahisabwira Noela ati none se ko nabonye byakurakaje nyine wagira ngo nta nubwo uzongera gutuma bizana ahubwo waretse nyine tukamubukira ko nako ari akazi hejuru y'akaza gukorera nge wakaninjye ukamuha nzajya muhana amafaranga adutekere atuzanire nyine tureke kurya muri restaurant nge ndi kumva byaba ari igitekerezo cyiza nibwo yasavuga ati oh ati rero kuko nasangiraga na Clemence ubwo nyine tuzajya dusangira turi batatu ubwo nyine azajya azana ibya batatu bose babyemeranijweho hejuru y'akazi Claudia yari afite bahise bamwemerera ko bazajya bamuha amafaranga agateka agatekera rimwe ibya saa sita akaryaho ariko akabakemurira ari batatu akageza ibiryo aho ngaho mbere y'uko isaha zo kurya zigera nk'uko uwo munsi yari yabikoze bamwemereye n'amafaranga menshi rwose ugereranyije n'ayo ku kazi Noela yamuhaga bamwongereyeho n'ay'uko azajya ateka ndetse akagemura ibintu byanejeje Claudia cyane akomeza kubikora nyine urumva ni nk'aho yari agize utuzi tubiri cyane ko yabaga yumva yishakira amafaranga akabona n'amafaranga yoherereza mama we cyane ko yabanaga na mama we bonyine n'abavandimwe be papa we yari yarapfuye kera Clemence rero wirataga cyane mbese yari umwirasi nibwo yaje kubwira ba bantu bari gusangira aho gati rero ibiryo biba biryoshye pe ni na byiza kuba tugemurira ariko sinzi nimba muri kubona ukuntu uriya mukobwa kutuzanira ibiryo asa kuriya ngiye rwose wapi pe noneho akabizana hano mu kazi mureke tumuhereze amafaranga agende gushaka imyambaro akoresha uriya musatsi we wagira ngo ni iki hanyuma ajye basaza hano mu kazi asa neza n'uwatubona turya ibiryo yazanye akomeza twubahe nibwo kuko babitekereje baza kubimubwira agemuye baramubwira bati rero dushaka kuguha amafaranga ukajya gushaka imyambaro ukajya muri salo byibura bakagusuka ibintu byiza kugira ngo uza hano ku kazi usa neza nibwo Claudia yahise ababwira ati byari byiza ibyo mutekereje ariko ikintu mbasaba ni mumpereze amafaranga tubibare nk'aho hari avance sur salaire hanyuma muzagenda munkataho makeya ngende nshake imyenda nyine nshake no kwiyitaho byose hanyuma muzagenda muyakuraho ku mafaranga ku mushahara mu memba bose barumiwe arabwira ati ya nge ntabwo nkunda ibintu by'ubuntu ntago rwose kumbwira ngo mwangure imyenda n'iki ku buntu oya muzagenda muyakata ku mushahara mwanyemereye hanyuma nimuyame kuko bamuhaye amafaranga avuye ngo ku kazi kw'abanoela yahise ahitira mu isoko ajya gushaka imyambaro myiza cyane ashaka udukweto arangije aca no muri salo bamusuka ibintu byiza no kongeraho ko yari afite akazi katamugoye kongeraho kwitaho kwinshi cyane no kuba amafaranga yari ari guhembwa yumvaga munyuze yaje akorerayo mu rugo kwa Noela ariko hiyongereyeho nayo ngayo yuko abagemurira mu kazi mbese yumvaga amafaranga ahembwa amunyuze yaragiye asa neza arabyibuha kuko yarananutse cyane yaragenda abyibuha mu gake aragenda asa neza yisiga amavuta meza aho yajyanaga ibiryo ku kazi noneho abantu bose bagatangira kumwitegereza yanavuga ko ari umukozi banavuga ko ari umukozi wo kwanoera abantu benshi ntibabyumve noneho kuko yari yaranakandagiye mu ishuri yarageze mu wa kane secondaire byaragaragaraga ko ari n'umuhanga cyane cyane ko hari amaterme menshi yabagazi mu cyongereza mu gifaransa mbese ugasanga n'umukobwa utamubajije nimba yarize ngarangize ushobora no gutekereza ko yaba yarize na za kaminuza kubera ukuntu yari umuhanga uko iminsi ishira rero niko Frank yitegerezaga cyane Claudia agatangazwa n'ubwiza bwa Claudia ariko noneho yatekereza karakta ze zose uburyo yita ku bintu uburyo agira isuku uburyo azi teka Frank yaragiye byose arabitekereza bikamubuza gusinzira agatekereza ukuntu ari we mukobwa w'inzozi ze ari we mugore w'inzozi ze akavuga ati mana yanjye none se uriya mukozi koko umuntu yamugeraho gute byagenda gute nibwo yatangiye rero gutekereza ukuntu ashobora kujya ajya kwa Noela asa nk'ugiye kureba Noela ariko akajya kwirebera Claudia umunsi umwe rero yarabizi neza ko
adahari kuko Noel yari yagiye iwabo. Noel nawe n'ubwo se yari amaze kuba umusirimu gutyo, nawe iwabo ni mu cyaro. Iwabo ni mu cyaro nuko yize muri secondaire, yamara kwiga muri secondaire akajya kwiga mu mujyi, akajya kwiga yo kaminuza, ari nabwo yahise abona akazi. Amaze kubona akazi ahita aba umukobwa mwiza nyine w'umusirimu gutyo. Ariko mu by'ukuri nawe iwabo hari mu cyaro. Nibwo rero yabwiye Claudia ati ngiye mu cyaro, ngiye donc ngiye mu rugo, amubwira iwabo nawe ari mu cyaro. Aritegura nyine ajya kureba iwabo, yari afite agakonje k'iminsi ibiri. Nibwo rero kubera ko Frank yari abizi neza ko Noel adahari, yafashe urugendo ajya kureba Claudia iwabo. Ahageze yigize neza, yajijishije nk'aho atarabizi ko Noel atari we. Ahageze nibwo Claudia yamuhaye karibu, aramubwira ati karibu cyane, gusa Noel ntawuhari. Aramubwira ati oh ntawuhari, yagiye hehe? Araza vuba se? Claudia ati oya, ashobora kuba atari buze vuba, ntabwo yambwiye wenda igihe azamara, ariko yagiye iwabo. Bishoboke ko rero ashobora kurara cyangwa akarara na kabiri. Umwana wagiye iwabo nyine birumvikana ko ntabwo wamenya ngo azagaruka ryari. Ati rero ntabwo ari wita agaruka, gusa ntabwo wava hano nta kintu tuguhaye. Reka basi ngukorere icyayi, then nyine ugendere, kubera ko nyine ntabwo Noela hari. Yahise agenda amukorera icyayi vuba vuba, ariko Frank ari kumwitegereza, ariko ari kureba. Frank yabuze nk'aho amuhera amubwira ukuntu ari mwiza, akavuga ati naba nkoze amahano. Yakomeje kumwitegereza. Claudia yakoze icyayi aramuzanira, aramubwira ati niba wumva isukari ari nkeya uraza kuza kwiyongereramo. Uko ari kubivuga kose niko Frank yatwawe, amureba amwitegereza ukuntu ateye neza, ukuntu avuga neza, ikinyabupfura cyinshi afite mu kanwa heza, amwitegereza mu kanwa. Noneho Claudia nawe yagiye kubona, abona nyine amaso ya Frank ntari kumuvaho, yumva isoni ziramwishe. Nibwo yahise amubwira ati none se Frank hari ikibazo? Kuri kundeba cyane, hari ikibazo mfite? Frank ati no, nta kibazo ufite, ahubwo nyine nari ndi gutekereza ese byakunda byibura simbizi wenda, ariko hari icyo tujyanye hanze nkajya kukugurira fanta. Claudia ati wiki? Oya, fanta se yiki? Oya rwose ntabwo ngewe nava ahangaha. Noel yansize ku rugo, ntabwo rero navuga ngo navuye ku rugo ngo nasohotse ngo nagiye kunywa fanta. Noneho by'umwihariko we Frank, oya ntabwo byashoboka. Frank isoni zaramwishe, niko guhita areba Claudia, aramubwira ati ok sava nta kibazo, ahubwo nagiye wagiye kukubwira ntabwo nitwa Frank, nitwa Frank. Hanyuma wowe wanyemerera ahubwo kwita Claudia, nkajya nkwita koko? Claudia yarasetse aravuga ati ubwo koko ni ibiki? Wapi, nitwa Claudia. Ntanubwo ari izina rirerire wenda ngo ryakugora kurivuga, rwose nitwa Claudia. Ntacyo wowe ubwo utabimenye witwa Frank, numvaga Frank na Frank byose ari kimwe, ariko sawa. Hanyuma rero ahubwo nari ngiye kugenda, byakunda se ukarangiza icyo cyayi vuba hanyuma nkagenda ko nshaka gukinga? Ariko byari uburyo bwo kugira ngo Claudia yikure aho ngaho, kuko yari amaze kubona ko Frank adashobotse, ameze nk'umuntu ushaka kumuzaho, kandi n'ubundi abizi neza ko ari sheri wa nyirabuja. Nibwo Frank yahise anywa cya cyayi nawe vuba vuba n'amasoni n'ibimwaro byo kuko arasohoka. Aranamubwira ati waretse se nkakugeza aho ugiye? Undi ati oya, ndijyana n'amaguru yanjye. Frank none abona nta hantu na hamwe ho kumenera Claudia, arataha. Nyuma y'iminsi rero Noel yaratashye, amaze gutaha nibwo Frank yaje guhamagara Noel, aramubwira ati none se ko umuhungu wanjye atari buze uyu munsi, ese byakunda niba Claudia yasoje akazi kose ukamunyoherereza akankorera amasuku, koko ko umwanda umereye nabi? Umva sinjya nibagirwa nasanze icyumba cyawe yagikoze neza, basi munyoherereze anzingire imyenda muri garderobe, ansasire, ankoropere, byibura nzabigenderaho iminsi. Noel rero yumvise nta kibazo rwose gihari, niko kugenda abwira Claudia ati Claudia, nashakaga kuza kujya kwa Frank hanyuma ukamukorera amasuku by'umunsi umwe, hanyuma ukagaruka. Hano se hari akazi kenshi ufite? Claudia yibutse bya bintu yakoze Noel adahari,
yaje abizi neza ko Noel adahari, uburyo yaramusabye ngo basohokane ajye kumugurira fanta, ibintu byose nyine geste zose zabereye aho ngaho. Nibwo yahise abwira Noel ati uya mabusha mfite akazi kenshi rwose, ntabwo biri bukunde kongyayo. Ikindi kandi umukozi wawe ntukazagire runyohereza gukorera ahandi. Ndati no, humura Frank aragwa andi mafaranga. Si amafaranga se waje gushaka, n'ubundi ntabwo uri bumukorere ku buntu. Afite undi ajya yahereza, kuko Frank byinshi arabyikorera, we ntagakunda ibintu byo gushaka abakozi, ariko afite umuntu aba yananiwe akazana umukozi nka rimwe mu cyumweru. Rero aramuhamagaye aramubura, arambwira rero ngo amafaranga yari kumuhaga uwo munsi, n'ubundi kandi amuha amafaranga menshi, witonde, genda uyakorere hanyuma wigarukire. Ariko rwose Claudia ntabwo yabishakaga, ariko nanone ntabwo yashakaga guteranya Frank n'umukunzi we Noella. Nibwo yahise nyine agenda ajya kwa Frank ngo ajye gukora iyo mirimo. Ahageze atangazwa no kubona nta n'imirimo myinshi iri kwa Frank, ubwo Frank yari amwiteguye, yari yateguye icyo kunywa ngo basangire. Arambwira ati wowe hubura, ndashaka ko twisangirira, nta bintu byinshi, ikindi kandi ndashaka ko tuganira. Ndakwinginze Claudia, ntubifate nabi, ndabizi ubushize ubwo nari ndi kwa Noella ushobora kuba waratekereje ko ndi umuhungu mubi, ko ndi umuhungu ahari ushurashura. Ngewe ndashaka kukubwiza ukuri, ibintu byose biri mu mutima. Claudia yumvise agize ubwoba, kuko yari ahageze asanga ibintu byose, kuko n'ubundi Frank yabyikoreye. Yaratangiye rero aramwicaza, aramubwira ati mbabarira, ntuntinye. Aravuga ati rero njye buriya kuva namenyana na ndagushimira ko wamuhinduye uburyo bwinshi butangaje. Noella waramuhinduye, yajyaga yitwara ibintu byinshi byarahindutse, ariko byose ndabikesha wowe. Rero urabizi neza ko Noella ni umukunzi wanjye, ariko sinzi ukuntu ndi bubikubwire. Maze igihe kuva wagera muri uru rugo, kuva nakubona, ni jye wasabye kugira ngo hindurire imyenda, ube umusirimu, nkubona usa neza. Aho ibyo byose byabereye, umutima wanjye ntujye utekereza kabiri kugusaba ikintu. Ni ukuvuga ngo nasabye Noella ngo akunyoherereze, ariko atari uko ugomba kunkorera amasuku, ahubwo sinzi impamvu mba nifuza ko tuganira. Claudia ati none se ushaka ko tuganira iki Frank? Gusa njye nenzi ko ari uko nje gukora akazi hanyuma ukamempa ngataha. Rero ibindi rwose uri kunzana ngo byo kuganira ni iki? Undi arimo ngaterega ibyo nabyo ugiye kunkorera ni akazi. Ngiye mfite ikibazo kinkomereye, kandi sinzi impamvu niyumvisemo ko ari we muntu wenyine nshobora kubiganiriza. Ndagira ngo nkutangarize ko na Noella ubona dukundanye iki gihe cyose ntagaze icyo kibazo mfite. Claudia yarumiwe aravuga ati none se bityo utabibwiye Noella, ahubwo ukaba wifuza kubibwira njyewe? Frank ati nyine nanjye ntabwo mbizi, gusa icyo mbona cyo ni uko uri umukobwa mwiza. Sibyo, uri umukobwa mwiza umuntu wese yakifuza kumubera umugore. Nubwo bwose mubifatika wavuga ngo uri umukene, ese undi warize? Claudia ati oya, narize ngarukira mu mwaka wa kane secondaire tubona ubushobozi, then ndavuga nti reka nze nshakisha akazi, wenda nyuma nimara kubona amafaranga nshobora gusubirayo nkarangiza uwo mwaka nkareba ko ntabona diploma. Ati nuko nguko, ariko ntabwo nize mu by'ukuri. Ati none se kubera icyo ufite ikibazo ukaba utakibwira umukunzi wawe, ukaba wifuza kubimbwira ni ukubera iki? Frank ati nabikubwiye nanjye sinzi impamvu. Claudia ntabwo mbizi, sinzi ukuntu nabikubwira, ariko nyine umutima wanjye wanyemeje ko ari wowe ngomba kukubwira. Cyagiye ndi kugusaba ngo dusohokane njye kukugurira fanta, numvaga neza ngomba kwicara tukaganira. Nkumva rero ibyiza ari uko nyine twakicara hano tugasangira fanta. Ati rero mbonye byanze, nibwo nasabye Noella, byibura uze Noella abizi, ariko ndifuza ko tuganira, ese wabinyemerera? Claudia nibwo yatekereje aravuga ati se wamugani uyu wifuje ko tuganira iki gihe cyose, ndikumva nta n'ibindi birimo. Mbere yari yatekereje ko wenda ashobora kuba ari nk'uburaya, cyane ko yabaga yumva ko Frank aryamana n'umukunzi we Noella iyo baje aho ngaho. Ariko aravuga ati wasanga atari n'uburaya, wasanga ko kwa nkeneye reka nicare mwumve. Nibwo yatuje aricara kuri salo ya Frank. Frank aramubwira ati mbese basi twasangira, n'ubundi icyo kunywa? Humura turanywa fanta. Aravuga ati nta kibazo, azana fanta barinywera. Frank nibwo yitegereje Claudia aramubwira ati rero buriya nkimara kubona ukuntu wahinduye Noella,
ukuntu wagiye umugira inama mpari cyangwa ntahari ibintu byose wagiye umubwira yagiye abimbwira ukuntu wagiye umusaba guhindura ibintu byinshi ndetse akabasha no kubihindura naratekereje ndavuga ngo niwe muntu wenyine ushobora kungira inama Claudia ati okay mbwira nta kibazo ndati rero ubu ngubu mfite ikibazo urabona ko turi mu kwezi kwa kabiri hanyuma mu kwezi kwa munani turifuza kubana jyewe na Noella ariko kandi ikibazo gikomeye nigeze mbwira Noella ko njyewe ndi muto nagize uburwayi bituma nyine abaganga banzura ko njye ntazigera mbyara ubu rero rwose reba ntabwo nzigera mbyara ariko icyo kirandemereye kiramangayikishije mba nibaza ese nzikora mbane n'umukobwa dusezerane mbizi neza ko ntabyara nyuma zabimenye kuko ntabyara kuko nari nanabizi kuko nabimenye kera ngende dusezerane ngo urwaye utarwaye uri muzima ubyaye cyangwa utabyaye ibyo bintu manika akaboko mbisezerane n'umuntu nzi neza ko ntigeze mubwiza ukuri ati noneho mba bindemereye kubera ukuntu nzi ko abagore bose baba bifuza abana nkibaza ese uwo nzabibwira ntazahita nyanga sha Claudia yabyumvise byose kuko yumva birababaje yumva biranakomeye ariko aramubwira ati rero reka njye nkugira inama si icyo wifuzaga mbere ya byose ndagushimiye ko mu bantu bose watekereje ukumva njye Claudia ari njye ukwiye kuza kubaza ibyo byose hanyuma ikintu nakubwira ni uko rwose biragoye ariko kandi ntabwo ugomba kubana n'umuntu ubizi neza ko utabyara kandi utarigeze ubimubwira akakwakira akabyemera akanatekereza ikintu azakora agatekereza niba yakuvuza ugakira Frank asambwira ati oya ibyo kumvuza byo ubishyire ku ruhande ubyibagirwe kuko nubwo bwose utabizi ariko iwacu mvuka mu muryango w'abakire cyane wumve ngo uretse no muri iki gihugu nta gihugu tutivurijemo bakoze uko bashoboye ngo bamvure buri gihe ibisubizo bikaza bivuga kuko ari bidashoboka rero icy'uko yamvuza byo ntaho ntivurije ntabwo nyine byashoboka Claudia ati mana yanjye ati rero ubwo nyine mugomba kubana yiyemeje ko ashobora kuzadopta abana ati gusa ntakubeshye icyo kintu kirakomeye ariko kandi ugomba kuzabibwira Noella mbere y'uko mufata decision yo kubana noneho Frank yumva nyine nawe ubwoba buramwishe ariko ashimira Claudia cyane arambwira turakoze cyane nzashaka umwanya mwiza n'igihe cyiza cyo kubimubwira kuko rwose turi gutegura ko dushobora kuzabana mu kwezi kwa munani ubwo reka nkuru ko nshoboye mbimubwire hakiri kare arambwira ati nyine witinda wikererwa kora ku buryo iyo sije muzajya kwigeraho ya mariage waramaze kumubwira ikibazo ufite rwose nturenze uku kwa kabiri nukabya ntibigere mu kwa gatatu yaramushimiye bakomeza no kuganira ari nabwo yambwiye ati none se wowe nta kintu wifuza kumbwira Claudia ati sha ikintu nakubwira rero ni uko mu buzima nyine abafite byose ibaza ukuntu nyine iwanyu mukize cyane ukuntu wize amashuri yose wize na za kaminuza ariko nyine bikarangira ufite icyo kibazo cy'uko udashobora kubyara ati nyine isi niko imeze ntabwo ijya ibura kandi gusigira kugira ngo nawe wumve ko ugomba guca bugufi ati nyine ibaze ukuntu nanjye abantu baba bambwira ukuntu ngo ndi mwiza ngo mfite ubwenge ariko si ubwenge mfite bumaze iki n'ubundi ntarize ngo ndangize ati nyine mba numva nanjye bimbabaje gusa wenda naba nanjye kwiga nshobora kuzakomeza kuko ndacyari muto ariko nkawe biragoye kuba udashobora kubyara ni ikintu gikomeye cyane ariko hari n'indi nama naguha ni ukuri uzi ko ibintu abaganga bananiwe ushobora gusenga bigakurwaho Frank abwira Claudia ati si ubwo nkawe koko umuntu mukuru uzi ubwenge n'ubwenge bwose uzi nawe ufite ubwo bucucu bwo kumva ko ngo ntashoboka gusenze ngo birashoboka ibyo byibagirwa nta n'ubwo iyo myumvire ngewe nanayigira Claudia ati nyamara wowe gusa uzasenga cyangwa se reka tubyihorere ngiye noneho nzagusengera kandi nzagusengera mbishyizeho umutima nibwo bakomeje kuganira nyine Claudia aza no kugenda ageze mu rugo Noella amubwira ati none se wamukoreye byose ati yego namufashije yampaye n'amafaranga ibyo birabaye birarangira nibwo mu minsi yakurikiyeho Claudia yakomezaga yibutsa Frank kubwira Noella byose nibwo umunsi umwe
Frank yasohokanye na Noella ariko umugaye nyine ngo hari ikintu cy'ingenzi yifuza kumubwira. Mu by'ukuri Noella yatekerezaga ko agiye kumuproposa, cyane ko byari bizwi ko bakundana, barakorana mu kazi nubwo badakorera ahantu hamwe, ariko barakoranaga nyine. Noneho umunsi umwe nyine amubwiye ngo araza kumusohokana, yahise atekereza ko agomba kumuproposa, ariko ahageze asanga nta bintu birenze nyine ni ugusohoka bisanzwe. Arangije aricara nyine atangira kumubwira ukuntu ibintu agiye kumubwira nyine. Yari yaratinye kumubwira bagomba kubana, ariko abizi neza ko adashobora kubyara. Noella mu kubyumva aravuga ati, reka nkubwire ibyo bintu ni ibintu nyine umuntu yajya gusezerana n'umuntu ariko adatuwe abizi, ukiyemeza ukavuga ngo tubyaye cyangwa tutabyaye, ngo urwaye cyangwa uri muzima, ngo bigenze gute, ngo ukennye cyangwa ukize. Ariko reka nkubwire Frank, mbabarire, ntago rwose nabishobora kumva ko ntazigera mbyara umwana noneho mu rugo. Ntago mama wanjye yabyumva. Mama wanjye buri munsi aba ari kumpushiga mbwira ngo ashaka umwuzukuru. Niba hari n'ikintu rwose kiri gutuma numva ngomba gusezerana uko byagenda kose, ni uko nyine mama wanjye aba ari kunsaba umwuzukuru. Uko abantu bo mu cyaro urabazi, aba yanesheje umutwe ngo agiye gupfa atabonye umwuzukuru, none yibaze gushakana nawe, mbizi neza ko utazabyara Frank. Icyo kintu kiraremereye, kirakomeye, urabizi ndagukunda, nta kintu na kimwe nakwimye mu buzima, urabizi ko n'ubundi twabanaga nk'umugore n'umugabo, ariko nanjye ngatangare ukuntu rwose ntigeze nirinda n'ikintu na kimwe, ariko nkategereza ko byibura wanantera n'indangaheba. Atari kuko koko ari byo uzi ko urwaye. Frank nyine yarumiwe aramubwira ati, nuko nyine nuko bimeze, ariko kandi nagombaga kubikubwira kugira ngo dufate decision yo kubana. Urabizi ko twe turi gutegura ubukwe mu kwa munani, byibura tubane, ubizi neza ko ari cyo kibazo ufite. Ubwo Noella yarabitekerejeho nyine, agahinda karamwica nyine, kubera koko nyine yakundaga Frank, ariko aramusezera aramubwira ati, Frank rwose very sorry, umbabarire, ntabwo byakunda, ntabwo byashoboka vraiment. Frank rero nta kindi yari kubikoraho kubera ko yari abizi neza ko ikibazo ari we. Ndetse mu minsi yakurikiyeho nibwo yaje kujya kureba Claudia amubwira byose ibyo Noella yamubwiye. Kandi nyine Claudia aramubwira ati, nizere ko utigeze umubraminga, donc nizere ko utigeze umurenganya, kubera ko yari afite shwa nyine yo kugumana cyangwa akakurekura, ariko no kuba yakurekuye nizere ko nawe wamwumva, nizere ko wamwumva rwose. Gusa icyabatangaje ni uko mu minsi yakurikiyeho hari umutipe witwaga Malik wakundaga kuba ari aho ngaho muri urwo rugo nyine, ubwo babaga baje na ba Clemence na ba Frank bose, ubwo babaga baje kunywa. Hari undi mutipe ariko wari ubizi neza ko Frank akundana na Noella, ariko uwo mutipe Malik agakunda cyane Noella. Ubwo rero Noella noneho nawe yagiye yamuha amahirwe, batangiye nyine ibintu byo gukundana, kubera ko n'ubundi bari baziranye nyine, kuko n'ubundi Noella yari yarishyizemo ko mu kwezi kwa munani agomba gukora ubukwe, ngo kubera ukuntu iwabo bari bari kupureshariga bamubwira bati ugomba gukora ubukwe, tugomba kubona umwuzukuru. Nibwo n'ubundi yagumijeho ubukwe mu kwezi kwa munani, yaje kubana na Malik. Byababaje cyane Frank, ariko nanone akumva nta kundi kuntu yabigenza. Abo bose bari bahari ba Clemence bose bari bamwambariye, ubukwe bwabaye bwiza cyane, ari nabwo Malik yagiye kubana na Noella. Ariko nubwo bari babanye n'ubundi Noella kuva kutangiriro yari yarikundiye Frank, ariko batandukanwa n'uko kuntu afite ikibazo Noella atabasha kwihanganira, baragiye barabana nyine birumvikana ko n'ubundi Noella ntabwo yamukundaga, yamugiyeho kubera ko yabuze ayandi mahitamo. Bakomeje kubana rero, ari nabwo Noella yaje kwita aza gusamina, ariko inda yaje kuvamo igize amezi atanu. Ibintu byamubabaje cyane, noneho atangira kujya atongana na Malik, cyane ko batari baziranye birenze, batanakundanye. Noella akajya ababara, karakara, akavuga ati n'ubundi se ko ntwita zivamo, ubundi utandukaniye hehe na Frank utabyara? Noneho Malik arababara cyane, aramubwira ati ntabwo nari nzi ko wampisemo kubera ko Frank atabyara, nari nzi ko ari urukundo nkunze, ariko nyine byarenze Noella kugeza ubwo yabivuze, n'abantu bose barabimenya noneho ko Frank atabyara.
gusa Claudia kuva Nora yakora ubukwe yahise amusezera aramubwira ati oya nagukoreraga nyine uri umukobwa akazi rwose wampaga kari keza ariko kandi saving nakoze irahagije kugira ngo nsubire mu ishuri ngiye kugenda njye mu wa gatanu njye no mu wa gatandatu ndebe ko nabona diplome ubwo nyine no kuvuga ngo Nora akomezanya na Marik ntago Claudia yagumye mu buzima bwewe yaragiye yisubirira iwabo ajya kwiga ari nabwo yakomezaga kuvugana cyane na Frank aragenda agize iwabo agatanga ibyifuzo ati usengera umuntu utabyara Imana izamura urubyaro bigeze aho abantu noneho bamenya ko umuntu abasengera utabyara n'ubundi ntarashaka bakavuga bati se ubundi uzamenya gute ko uwo muntu azabyara kandi n'ubundi atarashaka Claudia we yari afite kwizera gukomeye cyane avuga ati uko byagenda kose yagomba kuzakira noneho yaragiye ajya guhura na Frank aramubwira ati rero hari ikintu kimwe Imana yifuza irifuza ko wakira agakiza ugakizwa nibwo izagukiza iragushaka mu murimo wayo irashaka ko ureka ibintu byo kujya mu buraya kujya kubonana n'abandi bakobwa ukajya mu busambanyi ntago igushaka kunywa amayoga Frank yumva biramugoye ariko nanone kubera ko ari Claudia wari ubimusabye aravuga ati nzabigerageza koko yaragerageje atangira noneho kujya mu nzu y'Imana atangira kujya ajya gusenga ari nabwo Claudia yakomezaga amusengera umunsi umwe rero Claudia yarangije amashuri ye amaze kurangiza abona diplome nziza rwose Frank yari ahari nawe yatangiye gukizwa umusenga umuntu uba mu bintu by'Imana umunsi umwe rero bari gusenga umuhanuzi yaje umuhanuzi amaze kwitegereza Claudia ndetse na Frank basenze rwose nibwo yababwiye ati mwebwe mwembi mbonye Imana ibahaye impanga ebyiri z'abakobwa noneho Frank yaratekereje aravuga ati Mana yanjye bano bantu barabeshya ndabizi neza ko nashobora kubyara ariko buriya nanone wasanga batabeshya wasanga ari impanga tuzadopta ariko kubera ko Claudia we yaramenyere ibintu by'Imana n'imvugo y'Imana atekereza ati ibidashobokera abana b'abantu ku Mana aho byashoboka yahise akonfirima ko rwose ashobora kuzabana na Frank ndetse bakazabyara abo bana babiri b'abakobwa nibwo basenze bamaze gusenga bajya no kuganira babivugaho Claudia akazajya abaza Frank ati nonese urabyumva ute ko Imana yatubwiye ko njye nawe tuzabyara abana b'abakobwa noneho Frank ati shase simbizi ariko nyine urabizi ko ngukunda ariko nubwo ngukunda se njye nawe twahurira he ibyo kuvuga ngo twabyarana urabizi neza ko njye ntabyara subizi se ati wenda nunyemerera ko twabana sibyo wenda hari Imana yazaduha tukajya kwadopta abana babiri b'impanga niko mbyumva Claudia ati oya ntagaruko nguko njyewe mbyumva ndikumva njyewe nawe twabyarana umwana reka tubikore Frank ati what ushatse kumbwira iki ushatse kuvuga ko njye nawe nyine twabana tugakora ubukwe Claudia ati wiwi ndabyemeye rwose ko njye nawe reka dukore ikintu Imana ishaka irashaka ko njye nawe tubyarana abana b'impanga babiri b'abakobwa ese ibyo urabyizera ko byashoboka abo bana tutabadubuse njye nawe tukababyara Frank yatangiye kurira aravuga ati ndabishaka cyane ariko se ntago nzi niba mbyizeye kuko ndikumva nyine bitashoboka Claudia ati no byashoboka ku Mana nta kidashoboka Frank yaramubwiye ati none se ushatse kumbwira ko unyemereye ko njye nawe twabana ukambera umugore Claudia ati cyane rwose Frank njyewe ndabizi neza ko utabyara sibyo abantu niko bavuze kandi abaganga bose barabisuzumye barabibona ko utabyara hanyuma njye ndashaka gusezerana nawe ubyaye cyangwa utabyaye ukaba umugabo wanjye ukize cyangwa ukennye urwaye cyangwa uri muzima noneho Frank yaramuhobeye aramushimira cyane aramubwira ati ndagukunda nanjye kuva kera ubana na Nora naragukunze ndagukunda cyane n'ubwo bwose ntabyara ariko kuba nzaba ndi kumwe nawe nzishimira icyo kintu
Claude yahita amupfuka ku munwa amubwira ati noho ntabwo nshaka kongera kuvuga ngo nubwo bwose utabyara byemere kubyara kubera Imana. Urundi ruhande Noel yaje gusama indi nda ya kabiri, iyo nda rero nayo yaje kuvamo rwose yari imvutse igeze mu mezi arindwi. Byaramubabaje cyane ubwo yari ari uwo muri uwo mubabaro ari muri ako gahinda kenshi cyane. Nibwo Claudia ndetse na Frank biyemeje kujya kumusura mu rwego rwo kumufata mu mugongo, kumwihanganisha ndetse no kumubwira uti komera, ariko bagiye no kumubwira ko bombi basigari kuri. Bahageze rero baramwihanganishije baranaganira, ariko bagiye kugenda baramubwira bati rero twashaka kukubwira ko jyewe na Claudia tugiye kubana. Noneho umubabaro wose Noel yari afite no kumva ababara kuko kubura abana be babiri inda zigenda zivamo, ariko yahise ahindukira abwira Frank ati nta soni, ubwo nta soni ufite, ugiye kujya kubana n'uyu mwana w'umukobwa, urabizi neza Claudia njye mbibara nk'aho ari umukobwa wanjye, ni umukobwa mwiza w'umwana mwiza, kwicyo ushobora gufata decision nk'iyo ngiyo uzi neza ikibazo ufite ukajya kubana na Claudia. Claudia yahise amubwira ati anti, yarasiga mwita anti kubera ko babanye mwita mabuja, ariko abonye amaze gushaka banatandukanye yarasiga mwita anti kuko nyine banabanye neza. Mvuga ati anti Noel, nashaka kukubwira ko mbere yuko Frank akubwira ikibazo afite yabanje kukimbwira, kandi njye namubwiye ko agomba kubikubwira wowe ugafata decision yawe, hanyuma njye tugiye kubana. Icyo nari ndindiriye kurangiza amasomo yanjye, ubu rero narangije secondaire mfite diplome nshobora gukomeza kaminuza tubana, hanyuma nta kibazo rwose cy'uko nabana na Frank nuko atabyara. Nta kibazo mfite rwose kuko ibyo abaganga bavuze ko adashobora kubyara byanze, ariko hejuru y'abaganga hari imbaraga z'Imana, birashoboka rero ko rwose Frank jye nawe tuzabyara abana ndetse barenze ubwo. Utari uzi ibintu by'Imana nibyo gusenga, yarumiwe aratangara aravuga ati yewe wari ubizi, iki gihe cyose wari ubizi ko Frank atabyara none ugiye kudesida kubana nawe? Claudia ati cyane rwose, none se n'ubundi ko mushobora kubana anabyara ariko n'ubundi neza mukabura urubyaro? Noel ati utanyurira. Claudia ati no anti ntabwo ari icyo nshatse kuvuga, ariko nyine icyo nshatse kukubwira ni uko byose biri mu kuboko kw'Imana. Imana niyitanga urubyaro, kandi Imana itashatse kuguha umwana ntago wamubona, kandi yashatse kumuguha yamuguhera no mu bintu bidashoboka. Ujya wumva se n'abantu bari muri ono po ariko ukumva ngo aratwite kubera iki? Kubera ko gutwita ni umugambi w'Imana, nta muntu n'umwe waguhereza gutwita. Gutwita byonyine bitangwa n'Imana. Ati rero niyo mpamvu njye nizereye mu Mana izaduha kubyara abahungu n'abakobwa. Noneho Noel yarumiwe yumva aranigaye muri we koko, atekereza ibintu byose Claudia yamubwiye, abona ko bisa nk'aho byamusohoreyeho, yumva arababaye cyane. Nibwo mu minsi yakurikiyeho nyine baje gutegura ubukwe Claudia ndetse na Frank, ari nabwo Claudia kuri uwo munsi yahise abwira Frank ati noneho wemerewe kunyita koko, wabinsabye kuva kera ya ubu noneho wabinyita. Nibwo rero Frank ndetse na koko wiwe babanye koko nyuma y'igihe, nyuma y'amezi atandatu. Nubwo bwose bari bategereje Claudia rimwe na rimwe akavuga ati Mana nese ntabwo ari wowe wavuganye natwe, ariko nyine Frank akamuguma hafi akamubwira ati humura, niba ari Imana yabivuze koko izabikora. Hanyuma Noel nawe aho hari akazajya avuga ati yewe uriya mukobwa ni ikigoryi, uriya mukobwa ni umusazi. Ati nyine ibaze ko yambwiye ko yabanye na Frank abizi neza ko Frank atabyara ngo yizereye mu Mana ye. Ati none amezi ntaba yatandatu, ariko bigeze mu mezi atandatu nibwo Claudia batangiye kujya bakaranga kumva ntago ameze neza. Nibwo yatekereje aravuga ati ariko wagira ngo simbizi, meze nk'umuntu utwite. Bombi bagiye kwa muganga, Frank ndetse na Claudia bagezeyo barabwira ati yes uratwite. Hashize amezi atatu bagiye no kureba sexe y'umwana basanga batwite abakobwa babiri mu nda ya Claudia, aho Claudia yishimye cyane. Noel rero iyo nkuru imaze kumugeraho yuko babyaye abatwini babiri b'abakobwa, nibwo
yahise agenda ajya kubasaba imbabazi yinginga asaba Claudia ati wambare ukambwirira Imana wizeye kuko nanjye kama umwana atungiye none urugo rwanjye rwarazambye simba nshaka Malik kwa nanyegera muramutonganya ko ari we nyine nyirabayazana nibaza impamvu twembi tutabyara nibwo rero yahise amubaza ati ubundi se bigenda gute byakugendekeye gute amusobanurira byose amubwira ko we rwose Imana nyine ize interve na yego ariko kandi ko najye kwa muganga akababwira ikibazo cyose afite cy'uko atwita zivamo hari imiti bashobora kumutera ko ashobora gusanga ari uko adahuza we na Malik ariko nagenda bakamutera imiti iyo ndizakura ndetse ivuke ni nako yabigenje mu minsi yakurikiyeho nawe yaje kubyara imfura ye ayibyarana na Malik bombi bagize umunezero ariko Noela nawe yarasigara umuntu usenga kuko yumvaga koko uwo mwana yamuhawe n'Imana bose rero yaba Malik ndetse na Noela bakomeje kugira ibyishimo ndetse ibyishimo byari biri kwa Frank ndetse na Claudia byo byari byinshi cyane yarasigaye mwita koko wa mugati warakoze kumbyarira kuko nyuma y'izo mpanga baje kubyara n'undi mwana umwe w'umuhungu bagira urugo rwiza cyane hahandi Frank yatekerezaga ko kuva kera akiri muto ku burwayi bwe bamubwiye ko adashobora kubyara ariko byarangiye kubera Imana abyaye ndetse abyarana n'umukobwa yakunze cyane ndetse babanye uwo mukobwa abizi neza ko Frank ashobora kubyara cyangwa ntanabyare bagize urugo rwiza rero cyane kubera ko babwiranaga byose nta mabanga yabaga hagati yabo baje kugira urugo rwiza barabyara abana benshi umuryango uraguka ndetse barishima tugeze rero ku nsozo w'inkuru yacu wakoze cyane kubana natwe muri uyu munsi ndabizi neza ko ukuyemo amasomo menshi y'ubuzima birashoboka ko nawe ufite akaba afite defo imwe ariko hari ikintu wakora ushobora kumuvuza nyine ariko nimba no kumuvuza byaranze wasenga ibyo bigakurwaho aho kugira ngo uhite ufata decision yo kumuta usige wenyine twibaze ngo ese kuko iyo umusize wenyine ngo ko wenda atabyara ababizi neza ko atabyara abayagize umutima wo kubwira akabimubwira mbere yuko mubana kandi anakwihoreye ushobora kubana ariko sawa rw'ubuzima bwose byiza rero mube hafi ubundi usenga Imana ko Imana ihindura iby'abantu bamaze gushyira akadomo bavuga ati ibizakunda ibintu ntibyashoboka ariko wasenze Imana ibintu birahinduka aho kugira rero ngo umute gutyo ahubwo mufashe gusenga umube hafi hanyuma urebe ko Imana ishobora kubihindura hanyuma mukagira ubuzima bwiza turi mu isi ibibazo byo ni byinshi ariko nanone bandi bihari kugira ngo tube hafi ibihari kugira ngo idufashe muri byose wayisunze rero nizera ko ntacyo wayiburana wakoze uri kumwe na Celeste Habonimana reka tuzabane no mu nkuru z'ubutaha bye bye ndabakunda cyane.